kutanya ubutanya impano ni ubukwe n'umugeni rero wabyifuje bakifuza rero ko ababyeyi abavandimwe bashimirwa kuri uyu munsi mwiza utazibagirana rero Mutabazi Bernard yifuje rero gushimira nyirabukwe ndetse na sebukwe nagira ngo isabe nyirabukwe n'ijuru aze kugira ngo umwizi w'impano ahaguruka twese dukoma mu mashyi bahagije kuri umubyeyi uyu ni intumwa rero kandi wari mutwereka ikiganza yawe ariko mbere yambere tukaba tayina baze bavuga amazina y'inka Mukafeza naze umugezi w'impano Mama, ihangane ugaruke. Niyo mpamvu nigaruke rwose ngiye ngufashe. Urashaka gufata ifoto n'akaka, niko kabisabye. Usabye ngo umwana rero uburemere muri umuryango. Uyifuje ko ari mu gisiki. Ukomere mu mashyi rero. Niyo yifuje kubigumwa icyo ni ikimenyetso rero umugisha umuryango wa Sayo muri agahora n'abuzukuru baba bakomere mu mashyi dusabe yifuje nanone umugeni gushimira sebukwe nawe mu byohero bye nagiye ijoro aze hano
Vamos. Oracos.